bakunzi b'amateka TV, nongeye kubasuhuza mbaye ikaze mu kiganiro cyacu amasomo ya filozofia. Ni ikiganiro gishyashya rero tuzajya tubagezaho kugira ngo dufatanye gukora urugendo rwo kwiga filozofia. Nk'uko ubushize twari twarangije tubivuga, filozofia ni ijambo riva mu rurimi rw'Ikigereki, rigizwe n'amagambo abiri, philos ariyo bivuga gukunda ndetse na sophia bivuga ubuhanga, sagesse cyangwa se wisdom. Ugukunda hano biri mu buryo bwo gushakisha, in your search unique. Niyo mpamvu hano umufilosofe ndetse n'umuhanga dukwiye kubatandukanya. Umufilosofe ni ukiri gushaka ubuhanga, naho umuhanga ni ububamo, ubana nabwo kandi akabuplatika. Ikintu cya mbere dukwiye kwibandaho, ese izi discours philosophique zaba izo muri Plato turi bubone, zaba na n'izi quête de la sagesse tubona, ubundi zimaze iki? Pourquoi cette quête par rapport à d'autres discours, par rapport aux grandes religions, par rapport aux grandes mythologies? Tuzi ko filozofia yavukiye mu Bugereki, ariko akenshi mu gutangira yatangiranye na miti. Miti ubwo ni imigani, mihimbano, ariko ibifite icyashaka gusobanura cyo bita mitoloji. Akenshi yabaga igendeye nko ku mana, bajya gusobanura wenda la naissance de l'univers, uburyo isanzure ryavutse, bagahera ku mana. Bajya gusobanura la création, ibyaremwe, bagahera ku mana. Bajya gusobanura l'homme, la naissance de l'homme, uburyo umuntu yabayeho, bagahera kuri mite. Ibyo byo no muri Bibiliya birimo. Nuko rero ubuhanga bwose bwa muntu bwagiye butangirana na mite, mitoloji. Filozofia rero yaje ikurikira icyo gihe cya mitoloji, iza itanga indi discours, ariko si kubera iki discours. Mbere rero yo kujya muri les œuvres de Plato, mu byo Plato yanditse, katubanze turebere hamwe icyo izo mitoloji z'Abagereki zasize ndetse n'icyo zari zigamije. Mbere na mbere turabanza dutandukanye ibintu bibiri, cyo bita valeur morale na valeur spirituelle. A partir de cette distinction turaza kubona ko les valeurs morales ku ruhande rumwe na les valeurs spirituelles ari ibintu bifite ikintu bimaze cyane muri filozofia. Valeur morale ruhande rumwe, valeur spirituelle ku rundi ruhande. Hano turabanza twumve itandukaniro rihari mu gutandukanya ibi bintu bibiri, valeur morale na valeur spirituelle. Ibintu bibiri bisa naho byagize ingaruka zikomeye mu mateka ya filozofia. Mu kubitandukanya rero nibwo turaza kubona ikintu gishyashya filozofia cyangwa se mitoloji yazanye, nk'uko nari maze kubivuga. Hano rero le discours philosophique yazanye ikintu gishyashya ugereranyije na miti cyangwa se na religio, ari cyo umuntu yakwita mu magambo ya Rick Ferry la spiritualité laïque. Spiritualité laïque ni ukuvuga ngo ni ubuzima cyangwa se imibereho isanzwe idashingiye cyangwa se itibanda ku mana cyangwa se ku kindi kintu cyaba kiriho umuntu yishigikirije bijyanye n'ukwemera, ahubwo ubuzima bwishingikirije la raison, ubwenge bwa muntu. Hano la spiritualité laïque ni iki umuntu yakwita? Ni definition de la vie bonne, igisobanuro cy'ubuzima bukwiye cyangwa se ubuzima bwiza. Une quête de la vie bonne, uburyo bwo gushakisha ubwo buzima bwiza. Une quête de la sagesse, ariko bitandukanye n'amayobokamana bitanyuze ku mana cyangwa se mu kwemera. Filosofia ya mbere na mbere ni imbaraga umuntu akoresha aho igisobanuro ubuzima, bavuga ko le sage est celui qui parvient à la vie bonne. None ubigezeho akaba ariwe bita umuhanga, akabigeraho atanyuze ku kwemera, atanyuze ku kindi kintu icyo ari cyo cyose kirenze imbaraga za muntu ushobora kwita Imana n'ubundi buryo bwose bushoboka, kandi byo akabikora yemera notre condition humaine qui est la finitude, yemera ko imibereho yacu iri limite mu gihe
ko tugomba gupfa ni ishingiro nyine ry'imibereho ya muntu kuba tuzi ko nusoma tuzi de morte kaye ikingiki nta kibivura nta muti nta rukingo urwo rupfu n'abagerageza il travail en vain nta ushobora ku kuhereza umuntu l'immortalité atana ushobora gusobanura neza urupfu cyaricyo aha rero la quête de la sagesse la quête de la vie bonne yibanda cyane mu gukoresha urumuri kibita la lucidité de la simplesse urumuri rw'ubwenge busanzwe bwa muntu ni muri ubwo buryo rero la spiritualité laïque cyangwa se la spiritualité sécularisée ukoresheje amagambo y'iki gihe cyo bita le vocabulaire contemporain ari ingenzi cyane muri philosophie ndetse n'icyo yibandaho cyane gusa reka two kuguma mu maformule n'amagambo adafashije ahubwo tujye dare chose concrete mu bintu bifatika ubundi iyo distinction entre valeur morale et valeur spirituelle ni itandukaniro rizadufasha gutanga igisobanuro cya nyacyo cya filozofi mbere na mbere reka duhere kuri morale qu'est-ce que la morale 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 mu kinyarwanda biragoye kuyibonera igisobanuro niyo bavuga ko ari imyitwarire niyo bavuga ko ari imibereho ikwiriye gusa ni muri iyo sens byaba les grandes visions morales du monde byaba religio byaba burayiki mu binyagihumbi by'imyaka yashize morali uko ibisekuruza byagiye bisimburana irimo ibintu bibiri by'ingenzi ikintu cya mbere c'est le respect d'autrui kubaha mugenzi wawe niyo myitwarire ya mbere ikwiriye nunukonduza moralement avec autrui kandi uru respecto burya twitwara neza na mugenzi wacu iyo tumwubashye ikindi gikurikiraho ni ikijyanye na si l'ordre de la bonté de la gentillesse de la bienfaisance ibyo byo ni ibisanzwe byo gusigiriza icyo cyubahiro umuntu aba yagiriye l'autrui undi uburyo bwo kuba umuntu mwiza bwo kwita ku bandi ibyo nabyo ni ibintu byiza ariko ibyo byose biza bishamikiye mu kubaha umuntu rero da toutes les grandes visions morales quelle que soit iziri religieuse cyangwa se n'iziri laïque bigaragara ko twitwara neza igihe twubashye mugenzi wacu igihe tumwifurije icyiza natwe twifuza ko cyatugirirwa umuntu ashobora kubihinira mu ijambo rimwe akavuga ko formule yoroshye ya morali ni ukuvuga c'est le respect des autres plus la bonté ni ukubaha ikiremwa muntu ubundi ukongeraho kugira ubumuntu la bonté ndakeka ari cyo bivuga ubumuntu ubishyize un peu dans le langage politique y'iki gihe umuntu yavuga ko la morale c'est d'abord le respect des droits de l'homme cya mbere ni ukubaha uburenganzira bw'ikiremwa muntu ubundi ukita icyo bita kuri le bien commun icyo uhuriyeho n'abandi cyangwa se icya mugenzi wawe kugira ngo twumve kandi dusobanukirwe neza iritandukaniro riri hagati ya valeur morale et valeur spirituelle reka twifashishe akantu gatoya gasa n'ikigereranyo cyangwa se umugani reka dutekereze ko umunsi umwe umuntu avumbuye inkoni y'ubufindo izadufasha twese kwitwara neza moralement kubana neza twubahana igihe iyo nkoni izabibonetse imibereho yacu yose izahita ihinduka bitume hindura n'isi mu gihe uzaba wubashye mugenzi wawe ukamugirira neza iyo bizahindura isi ku buryo nta ntambara zakongera kubaho plus de génocide nta génocide nta bwicanyi ndengakamere plus de prison nta magereza plus de viol nta kwicaruza abantu cyangwa se guhohotera nta kwiba
nta busumbane ku bijyanye n'imitungo bwakongera kubaho. Nyamara nubwo iyo baguette magic cyangwa se iyo nkoni y'ubufindo yaboneka, iyo mibanire myiza izatuma iyo nkoni izadufasha kubanaho kuri iyi si ntabwo izakuraho ko umuntu aho ava akagera igihe kizagera asaze ubundi apfa. Setu, ushobora kuba umuntu mwiza kuri bagenzi bawe ariko uzapfa. Tumuha kamen. Ibi rero usanga biteye agahinda. C'est très triste. Ese meme injuste. Usanga atari ibintu, ni n'ubusazi. Kuba umuntu uko yakwitwara kose yumva ko byose bizarangirana n'urupfu. Ikibazo cy'urupfu rero, c'est pas une question morale. Ntabwo ikibazo cy'urupfu ari ikibazo kiri dans l'ordre des questions morales. Ntabwo ari ikibazo cy'imyitwarire. Wenda uretse n'urwo rupfu ruzabaho, wenda rubanzirizwa no gusaza. Gusaza nabyo ntabwo ari ibintu umuntu yakwishimira, parce que c'est une étape by'imyaka yashize. Morali kw'ibisekuruza byagiye bisimburana irimo ibintu bibiri by'ingenzi. Ikintu cya mbere, c'est le respect d'autrui, kubaha mugenzi wawe niyo myitwarire ya mbere ikwiriye. Nuno kondo izo mararuma afectui kanuro respecto, burya twitwara neza na mugenzi wacu iyo tumwubashye. Ikindi gikurikiraho ni ikijyanye na si l'ordre de la bonté, de la gentillesse, de la bienfaisance. Ibyo byo ni ibisanzwe byo gusigiriza icyo cyubahiro umuntu aba yagiriye l'autrui, undi. Uburyo bwo kuba umuntu mwiza, bwo kwita ku bandi, ibyo nabyo ni ibintu byiza, ariko ibyo byose biza bishamikiye mu kubaha umuntu. Rero da toutes les grandes visions morales, quelle que soit, iziri religieuse cyangwa se n'iziri laïque, bigaragara ko twitwara neza igihe twubashye mugenzi wacu, igihe tumwifurije icyiza natwe twifuza ko cyatugirirwa. Umuntu ashobora kubihinira mu ijambo rimwe akavuga ko formule yoroshye ya morali ni ukuvuga c'est le respect des autres plus la bonté, ni ukubaha ikiremwa muntu ubundi ukongeraho kugira ubumuntu. La bonté ndakeka aricyo bivuga, ubumuntu. Ubishyize un peu dans langage politique y'iki gihe, umuntu yavuga ko la morale c'est d'abord le respect des droits de l'homme, cya mbere ni ukubaha uburenganzira bw'ikiremwa muntu, ubundi ukita icyo bita kuri le bien commun, icyo uhuriyeho n'abandi cyangwa se icya mugenzi wawe. Kugira ngo twumve kandi dusobanukirwe neza ibitandukaniro riri hagati ya valeur morale et valeur spirituelle, reka twifashishe akantu gatoya gasa n'ikigereranyo cyangwa se umugani. Reka dutekereze ko umunsi umwe umuntu avumbuye inkoni y'ubufindo izadufasha twese kwitwara neza moraloma, kubana neza twubahana. Igihe iyo nkoni izaba ibonetse, imibereho yacu yose izahita ihinduka, bitume hindura n'isi. Mu gihe uzaba wubashye mugenzi wawe ukamugirira neza, ibyo bizahindura isi ku buryo nta ntambara zakongera kubaho. Plus de génocide, nta génocide, nta bwicanyi ndengakamere. Plus de prison, nta magereza. Plus de viol, nta kwicaruza abantu cyangwa se guhohotera. Nta kwiba, nta busumbane ku bijyanye n'imitungo bwakongera kubaho. Nyamara nubwo iyo baguette magic cyangwa se iyo nkoni y'ubufindo yaboneka, iyo mibanire myiza izatuma iyo nkoni izadufasha kubanaho kuri iyi si ntabwo izakuraho ko umuntu aho ava akagera igihe kizagera asaze ubundi apfa. Setu, ushobora kuba umuntu mwiza kuri bagenzi bawe ariko uzapfa. Tu mourras quand même.
ibi rero usanga biteye agahinda, c'est très triste et c'est même injuste, usanga atari ibintu, ni n'ubusazi kuba umuntu uko yakwitwara kose yumva ko byose bizarangirana n'urupfu. Ikibazo cy'urupfu rero c'est pas une question morale, ntabwo ikibazo cy'urupfu ari ikibazo kiri d'ordre de question morale, ntabwo ari ikibazo cy'imyitwarire. Wenda uretse n'urwo rupfu ruzabaho, wenda rurubanzirizwa no gusaza. Gusaza nabyo ntabwo ari ibintu umuntu yakwishimira, parce que c'est une dégradation, ni ugutakaza imbaraga, ni ukugenda ubumuntu busa naho ubugabanuka, wumva kureba quelquefois l'inconscience nayo ikaziramo, ugasanga rero nuko gusaza ni ikintu kindi nacyo giteye ikibazo. La question des âges de la vie n'est pas non plus une question morale, iki nacyo ntabwo ari ikibazo kijyanye n'imyitwarire. Nyamara ibi bibazo ntabwo umuntu akwiye kubijugunya ku ruhande, nabyo hari icyo bishaka bishobora kongera ku gaciro de valeur que toutes les questions morales umuntu ashobora kwibaza. By'imyaka yashize morali uko ibisekuruza byagiye bisimburana irimo ibintu bibiri by'ingenzi. Ikintu cya mbere c'est le respect d'autrui, kubaha mugenzi wawe niyo myitwarire ya mbere ikwiriye. Nuno ukondo izo moralma avec autrui kandi uru respecto, burya twitwara neza na mugenzi wacu iyo tumwubashye. Ikindi gikurikiraho ni ikijyanye na si l'ordre de la bonté, de la gentillesse, de la bienfaisance, ibyo byo ni ibisanzwe byo gusigiriza icyo cyubahiro umuntu aba yagiriye l'autrui, undi. Uburyo bwo kuba umuntu mwiza, bwo kwita ku bandi, ibyo nabyo ni ibintu byiza, ariko ibyo byose biza bishamikiye mu kubaha umuntu. Rero dans toutes les grandes visions morales, quelle que soit, iziri religieuse cyangwa se n'iziri layiki, bigaragara ko twitwara neza igihe twubashye mugenzi wacu, igihe tumwifurije icyiza natwe twifuza ko cyatugirirwa. Umuntu ashobora kubihinira mu ijambo rimwe akavuga ko formule yoroshye ya morali ni ukuvuga c'est le respect des autres plus la bonté, ni ukubaha ikiremwa muntu ubundi ukongeraho kugira ubumuntu. La bonté ndakeka ari cyo bivuga, ubumuntu. Ubishyize un peu dans le langage politique y'iki gihe umuntu yavuga ko la morale c'est d'abord le respect des droits de l'homme, cya mbere ni ukubaha uburenganzira bw'ikiremwa muntu, ubundi ukita icyo bita kuri lo bien commun, icyo uhuriyeho n'abandi cyangwa se icya mugenzi wawe. Kugira ngo twumve kandi dusobanukirwe neza ibitandukana riri hagati ya valeur morale et valeur spirituelle, reka twifashishe akantu gatoya gasa n'ikigereranyo cyangwa se umugani. Reka dutekereze ko umunsi umwe umuntu avumbuye inkoni y'ubufindo izadufasha kwese kwitwara neza moraloma, kubana neza twubahana. Igihe iyo nkoni izaba ibonetse, imibereho yacu yose izahita ihinduka, bitume ihindura n'isi. Mu gihe uzaba wubashye mugenzi wawe ukamugirira neza, ibyo bizahindura isi ku buryo nta ntambara zakongera kubaho, plus de génocide, nta génocide, nta bwicanyi ndengakamere, plus de prison, nta magereza, plus de viol, nta kwicaruza abantu cyangwa se guhohotera, nta kwiba, nta busumbane ku bijyanye n'imitungo bwakongera kubaho. Nyamara nubwo iyo baguette magique cyangwa se iyo nkoni y'ubufindo yaboneka,
iyo mibanire myiza izatuma iyo nkoni izadufasha kubanaho kuri iyi si ntabwo izakuraho ko umuntu aho ava akagera igihe kizagera saze ubundi apfe. Setu ushobora kuba umuntu mwiza kuri bagenzi bawe ariko uzapfa. Tumuha kamen. Ibi rero usanga biteye agahinda. C'est très triste et c'est même injuste. Usanga atari ibintu n'ubusazi kuba umuntu uko yakwitwara kose yumva ko byose bizarangirana n'urupfu. Ikibazo cy'urupfu rero c'est pas une question morale. Ntabwo ikibazo cy'urupfu ari ikibazo kiri d'ordre de question morale. Ntabwo ari ikibazo cy'imyitwarire. Wenda uretse n'urwo rupfu ruzabaho, wenda rubanzirizwa no gusaza. Gusaza nabyo ntabwo ari ibintu umuntu yakwishimira. Parce que c'est une dégradation. Ni ugutakaza imbaraga. Ni ukugenda ubumuntu busa naho ubugabanuka wumva kureba. Quelquefois l'inconscience nayo ikaziramo. Ugasanga rero nuko gusaza ni ikintu kindi. Nacyo giteye ikibazo. La question des âges de la vie n'est pas non plus une question morale. Iki nacyo ntabwo ari ikibazo kijyanye n'imyitwarire. Nyamara ibi bibazo ntabwo umuntu akwiye kubijugunya ku ruhande. Nabyo hari icyo bishaka bishobora kongera ku gaciro de valeur que toutes les questions morales umuntu ashobora kwibaza.